Tubifuriza kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri Televiziyo Rwanda. Mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda, aho tujya guhera mu burengerazuba bw'u Rwanda kandi mu buhinzi, aho abahinzi bavuga ko bakigorwa no kubona inguzanyo mu buhinzi, bikaba bituma 17% by'abahinzi aribo bagana ibigo by'imari kugira ngo babashe kubona inguzanyo ishobora gushorwa mu buhinzi, nyamara 68% ari abakora ubuhinzi. Ibindi reka tubaze mugenzi wacu Aphrodis Muhire. Imibare igaragaza ko kugeza ubu Abanyarwanda 69% bakora ubuhinzi n'ubworozi, nyamara bagana ibigo by'imari n'amabanki gusaba inguzanyo zo gushora mu buhinzi bangana na 11%. Ngo ni bake ugereranyije n'umubare w'abakora uyu murimo, ndetse ukanareba ubwinshi bw'abaturage bari mu bimina n'amatsinda yo kubitsa no kugurizanya banaguzamo amafaranga. Abahinzi bamwe bavuga ko impamvu badasaba inguzanyo ngo bashore mu buhinzi ari uko nta makuru bafite yuko ibyo bibaho n'uko bikorwa. Ni ukubera tuba tutazi aho bitangirira ngo tube twafata inguzanyo. Nta makuru tumenye bituma duhinga nabi kubera nta bushobozi, kuko umuntu yabonye inguzanyo yaba yabonye nyine igishoro yabasha kwiteza imbere. Abandi bo bagaragaza ko hakiri amananiza bashyirwaho n'ibigo by'imari bagana, nko kubasaba kubanza kwishyura 10% by'inguzanyo yose bakeneye. Aya mafaranga ngo aca intege abahinzi benshi kubera ko ntayo baba bafite, abandi ntibumva impamvu yayo. Amananiza arimo atuma tutabona inguzanyo nk'uko tubyifuza. Hari igihe ujya gusaba inguzanyo bakagusaba diprusa, bazagusubiza uraje kwishyura inguzanyo, biguciye intege ukabireka. Icyifuzo cyacu ni uko iriya diprusa babanza gusaba bakayakuraho, kuko umuntu aba yabahaye ingwate. Impamvu batinya gukoresha inguzanyo kandi ntibatinye gufata amafaranga yo mu bimina yunguka menshi. Iyo ukeneye amafaranga yo mu kimina, umwanya yashatseho uhita uyabona. Amafaranga y'inguzanyo afatwa mu mabanki cyangwa mu masako afata igihe kirekire, hakaba byatuma unakererwa umushinga wawe. Ibi bibazo byose hamwe n'ibindi byaganiriweho n'abacungamutungo b'imirenge sako yo mu karere ka Rutsiro ndetse n'ubuyobozi bw'ishyirahamwe ry'ibigo by'imari mu Rwanda AMIR. Iri huriro ryashyikirije imirenge sako inyandiko ikubiyemo uburyo bwose abayobozi ba sako bagomba kugenderaho basesengura inguzanyo abahinzi basaba, dore ko kutamenya uko bakora ubwo busesenguzi nabyo biri mu bituma sako nyinshi zidatanga izo nguzanyo. Jackson Kwikiriza uyobora AMIR atangaza ko ibikoresho bahaye za sako bizagira uruhare mu kuzamura umubare w'abahinzi basaba inguzanyo zo kubushoramo. Ibigo by'imari bigifite ubwoba bwo gukorana n'abahinzi, cyane cyane ko ubuhinzi bukijyana n'uko ikirere gihagaze. Abahinzi bo cyane cyane mbere kibatinya ni ibijyanye n'iby'ibigo by'imari baba basaba. Mwumva icyo babivuga, basaba ibintu byinshi bitandukanye, ikiguzi kiri hejuru ku mafaranga baba bahaye. Rimwe na rimwe bakabasaba ngo bishyure na mbere y'uko bunguka, ariko ikikomeye cyane turimo tunahangana nacyo harimo n'ikintu cy'imyumvire. Umuntu kumva ko guhinga bisobanuye guhinga gusa akaba yagaburira umuryango, agakomeza gukoresha bwa buryo gakondo guhinga. Kandi mu by'ukuri twarageze mu gihe cy'ubuhinzi bw'ubucuruzi dukurikije uruhererekane nyongeragaciro, ariko n'ibigo by'imari ndetse bakanoroshya n'ibisabwa kugira ngo bashobore kubona inguzanyo. Kiriya gikoresho ikirimo ibigo by'imari, yaba umucungamutungo cyangwa ushinzwe inguzanyo, ni igikoresho azajya ashyiramo amakuru yose yakuye ku muhinzi, kigahita kimuhereza igisubizo ko uwo mushinga umuhinzi yazanye uzunguka cyangwa utazunguka. Impuguke Michael Bayingana ukorana n'umushinga utera inkunga ibikorwa byo kuzamura ubuhinzi Hinga Wunguke avuga ko kongera ubushobozi za sako no guhindura imyumvire kw'abahinzi ari byo bisubizo by'iki kibazo. Ikibazo rero turebye uburyo tukuraho inzitizi cyane cyane mu myumvire y'amabanki no kubaha ubushobozi nabo ubwabo ngo bamenye ubuhinzi, ibyo byonyine byazamura amafaranga ajya mu buhinzi. Ariko ku rundi ruhande, abahinzi amafaranga sayo basoroma ngo barundanye gusa, bumvise mu kanya umuhinzi bamuha amafaranga akigurira intama, ntagura imbuto. Yaguze intama ntacyo zongera ku musaruro we. Iyo myumvire ibiri ku mpande ebyiri niyo yonyine yazamura y'amafaranga, bikava kuri 11 bikagenda bizamuka kujya kuri ya 65, kandi barakeneye benshi. Umubare munini w'abaturage ukorana na za sako, akaba ariyo mpamvu kuzongera ubushobozi ngo byaba kimwe mu bisubizo by'ikibazo cyo kutizera abahinzi. Aphrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda mu Burengerazuba. Tukiri aha mu Burengerazuba bw'u Rwanda rero, hari umugabo witwa Gatera Egide, ni umuhinzi wa voka uba afite ibiti 105. Ibiti rero yarabiteye arabyegurira, ubu ngo bikaba bimutunze kandi akaba hagemura izi voka ku isoko mpuzamahanga. Ese umusaruro uvamo ungana ute? Mugenzi wacu Pasco Nshimiyimana arakomeza. Gatera Egide
atuye mu kagari ka Muti muri Gashonga. Ni umuhinzi wa voka yabigize umwuga kuva imyaka itandatu ishize, none ubu amaze imyaka itatu atangiye gusarura. Gusa avuga ko ajya kubitangira benshi bamusekaga kuko batumvaga agaciro k'iki gihingwa. Nkimara kubona amakuru bambwira ko avoka zishobora guhingwa za kijyambere zerera ku myaka itatu kandi zikaba zabona isoko hanze, nahise numva nakora uwo mushinga. Nakoze uwo mushinga ariko ngukora abantu nyine banseka, avuga ati ubutaka bwiza kuriya yishe ngo arahinga amavoka, ariko babonye ntangiye gusarura niho baje babona ko bya bintu bifite akamaro. Uyu muhinzi ahamya ko iki gihingwa gishobora guteza imbere ugihinga, dore ko ubu ku mwaka ashobora gusarura asaga miliyoni avuye muri avoka ze zijyanwa ku isoko mpuzamahanga. Zirabona umusaruro nk'uko namwe mwabirebye, dusarura gatatu mu mwaka. Kandi iyo dusaruye nkeya dusarura insaruro ibihumbi bitatu biba bihuanye n'ibihumbi 300. Wore ku mwaka hagomba kuvamo miliyoni ahangaha nta kibazo. Ahubwo babicaraye bahamagara umuntu ukemerera bamwe nyine abantu ukabahakanira, ya isoko rirahari cyane. Ubu buhinzi bwa avoka ariko ntibunafitiye akamaro Egide gusa, kuko nta kiruta Imana Obed avuga ko hari byinshi amaze kwigezaho abikomora ku mirimo yo kwita kuri ibi bihingwa. Sigaye afite ubushobozi bwo kufata imirima nkakodesha nkahinga kubu nk'uyu mwaka hoho ko biri kose. Mu myumbati nahinze niyo nabashije guhinga nyine bwo bushobozi afite, sindagire gihe cyo gukora imishinga nyine iremereye, ariko mpinga ibintu by'imyumbati n'ibishyimbo nuko. Ariko iyo nahinze rwose imirima yanjye nayikodesheje nkayifatisha, hari igihe neza imifuka ibiri y'ibishyimbo bo kubu uyu mwaka hoho ko biri kose nejeje toni y'imyumbati. Ukurikije izi nyungu agenda abona mu buhinzi bwe, Gatera Egide ashishikariza abandi bahinzi bafite ubutaka guhagurukira iki gihingwa cya avoka kuko gitanga amafaranga. Icyo nabwira abandi bantu batari babimenya ni uko igihingwa cya avoka atari kwa kundi bari bakizi kera. Ubu ngubu ni igihingwa kiri ku isoko mu bihugu hose, noneho no mu Rwanda naho barampamagaye ku ruganda hano igahanga huzuye uruganda narwo rugura rutunganya amavoka nabo bambwiye ko bazaza kudusura kugira ngo nabo baba bakiriya ntitusitangya ahandi kandi nabo bazikeneye. Kugeza ubu imibare iva mu ishami ry'ubuhinzi mu karere ka Rusizi igaragaza ko aka karere gateyemo ibiti bya avoka bisaga 270,000. Gusa mu buhinzi bwa avoka buvuguruwe hari umushinga witwa PSAC uteza imbere abahinzi bato b'ibihingwa bijyanwa ku isoko mpuzamahanga, uteganya gutera ibiti bya avoka bya kijyambere bikabaka 270,000. Pasco Nshimiyimana mu karere ka Rusizi. Urakoze cyane Pasco. Naho umuryango IFADI ni umuryango mpuzamahanga ushinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, ndetse na Arabu nacyo ni ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi hano mu Rwanda, batangije ku mugaragaro icyiciro cya kabiri cy'umushinga wo guteza imbere aborozi. Mugenzi wacu Saura Sandra Tumukunde yari ariyo reka atubwira ibindi. Bamwe mu baturage basanzwe ari aborozi b'inka, Nyirangira Ababyeyi Florida na Bayingoma Livingston, bishimiye cyane uyu mushinga ugiye kubafasha mu bworozi bwabo mu kurushaho gutanga umusaruro wagutse, ndetse no kongera ubumenyi binyuze mu mahugurwa bazajya bahabwa. Icyo ugiye gukorana natwe nuko ugiye kuduha ubumenyi tukamenya uburyo bwo guhinga ubwatsi, ndetse tukanahugurwa tukamenya uburyo tugaburira inka zacu bwa bwatsi twahinze neza bwa kijyambere. Ibyifuzo twumva twasaba nk'aborozi, icyambere ni uguhabwa ubumenyi. Ikindi tukigishwa uburyo bwo guhinga ubwatsi neza kandi bya kijyambere, ndetse no kutubonera ubwatsi butanga umukamo kugira ngo inka zacu zigire umukamo. Kuko hari ubwatsi butanga umukamo ibinyamusogwe, ibinyampeke, bakatwigisha uko tubivanga hanyuma inka zacu zikagira umukamo. Kwigishije uburyo rero bwo guhinga ubwatsi, kubuhunika bwumye, no kubugabura no korora inka mu biraro, ibyo byose batwigishije byagiye bidufasha.
ndetse hari je banampaye na chupa machine ndimo nubaka n'ikiraro banteye inkunga ya 50%. Urumva ko umushinga RDDP wa mbere mu byukuri watugiriye akamaro. Uyu mushinga rero wa kabiri nshingiye ku byo wadukoreye nk'aborozi tuyitezeho byinshi cyane mu byukuri, kuko ngo nako hari byinshi bakoze imbuto z'ubwatsi ubwazo ubwabwo ntago twajyaga tuzibona imbuto zavaga hanze, ariko ubu tumaze kugira imbuto nyinshi mu gihugu. Umushinga wa kabiri wa RDDP uje gufasha no kongera umusaruro aborozi b'inka zikamwa, aho hazibandwa cyane ku kongera umukamo w'amata mu bwinshi no mu bwiza, nk'uko umunyamabanga uhoraho muri Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi RAB Dr. Olivier Kamana yabigarutseho. Kubijyanye rero na n'uburyo tuzinjiza ikoranabuhanga muri mushinga, harimo uburyo hazashyirwaho za platforms zihuza aborozi kandi zikabaha amakuru kubijyanye n'uburyo bakongera umukamo, aho amahugurwa atazajya atangwa mu buryo buri fiziko ngo aborozi tubahamagare bahurire hamwe, ahubwo amakuru menshi ajyanye n'umushinga ndetse n'uburyo bazateza imbere ubworozi bwabo bazajya bayabona ku buryo bw'ikoranabuhanga, bagumye mu mafarms yabo bakomeze borore ndetse amakuru abagereho hakoreshejwe ikoranabuhanga. Harimo component ya digitalization yo kugira ngo aborozi bajye babona amakuru mu buryo bwihuse. Bijyanye n'ubworozi bw'inka zitanga umukamo, ubu mu myaka itandatu iri imbere tujye kuba dukorana n'uyu mushinga wa RDDP ya kabiri gusa, ariko muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi imishinga ni myinshi. Dagmawi Solution, umuyobozi wa IFAD mu Rwanda, yavuze ko bafatanije na RDDP One ndetse ko baniteguye gukorana nabo muri uyu mushinga wabo wa kabiri. Twashyize agera muri miliyoni 40 z'amadolari muri gahunda turatanga inkunga yo gushyira mu bikorwa uyu mushinga. Turi no gufatanya mu gushyiraho uburyo butandukanye muri uyu mushinga, ku buryo hamwe na miliyoni 40 z'amadolari azabishoramari rizadufasha, ariko kandi tunafasha mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo tumenye neza ko iyi gahunda iri kugenda neza. Ni mu gihe Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi RAB ikomeje gushyira imbere guha aborozi imbuto y'ubwatsi, gutanga inanga ku baveterineri ngo bazigeze ku borozi, ndetse no kongera anyizo hirya no hino mu gihugu. N'umushinga kandi uzatwara arenga miliyoni 100 z'amadolari ya Amerika zihwanye na miliyari 127 z'amafaranga y'u Rwanda. Tumukunde Saula Sandra mu karere ka Bugesera. Kuzijyane tumukundere tukivuga rero kubigendanye ni inkuru zigendanye n'ubuhinzi, tubabwiye ko Leta y'u Rwanda no kubufatanye n'ikigo nyafurika giteza imbere ubuhinzi mu ikoranabuhanga batangije ibikorwa byo gutegura inama mpuzamahanga ku buhinzi ku ikoranabuhanga. Ni inama igomba kwiga rero kubigendanye n'ubuhinzi mu ikoranabuhanga. Mugenzi wacu Kanyamanza Innocent yari ariyo, reka atubwire ibindi. Ibikorwa byitabiriwe n'ingeri zitandukanye zo ku mugabane wa Afurika, bakaba n'inzobere mu buhinzi bukoreshwa ikoranabuhanga, aho baba bari gutegurira hamwe inama mpuzamahanga izitabirwa n'abarenga 5,000 ikazabera hano mu Rwanda. Umujyanama mu by'ubuhinzi muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Rutikanga Alexandre yatangarije RBA ko abazitabira iyo nama bazungurana ibitekerezo n'ubunararibonye ku buryo ikoranabuhanga ryakoreshwa mu kwishakamo igisubizo ku bibazo biterwa n'ihindagurika ry'ikirere. Dufite ikibazo cy'izuba rikunze kwibasira cyane turere tw'iburasirazuba, bityo bigatuma umusaruro ugabanuka waba ubihingwa cyangwa se ibikomoka ku matungo, kuko n'umukamo uragabanuka kubera ko y'inka itariye itanyoye ngo ihage amata aba make, zirananuka n'inyama zikaba nke. Ibyo byose bigatuma n'ibiciro by'ibikomoka ku buhinzi bitumbagira ku isoko, haba mu Rwanda no mu mahanga. Kugira ngo duhane nabyo biradusaba ikoranabuhanga. Nituvuga guhangana n'izuba biradusaba kuhira. Kuhira ni ikoranabuhanga buri wese yakumva tuzi, ariko nanone rero uburyo rikorwamo nibwo butandukanye bukazanamo ikoranabuhanga, aricyo kiba cyatumye tuvuga ngo duhuze imbaga y'abashakashatsi, abanyabwenge, abahanga, turebe hirya no hino muri Afurika na kure yayo ni hehe bageze buhira, n'ubuhe buryo bwakoresha amazi make, noneho bigatuma umuhinzi yuhira kandi adahenzwe, akaba yabasha gusarura mu gihe cy'izuba. Umudepite ukurikirana ibijyanye n'ubuhinzi bukoresha ikoranabuhanga mu Nteko Nshingamategeko muri Afurika y'Uburasirazuba, Honorable Mukiza Françoise, arasobanura ibijyanye n'ubuhinzi bukoreshwa ikoranabuhanga n'amategeko abugenga. Dushinga amategeko cyangwa tukayashyiraho, ariko nanone tunakora n'icyo twakwita ubugenzuzi mu bihugu bwo kureba uburyo ibyashyizweho cyangwa ibyumvikanyweho bishyirwa mu bikorwa. Tubyita oversight mu Cyongereza.
Iyo rero twagiye gukora ubwo bugenzuzi mu bihugu bitandukanye hari byinshi bihinduka. Kuko hari abo usanga bahitamo gukoresha amategeko yo mu bihugu imbere yabo basanganywe bakirengagiza ya yandi yo ku rwego rwa region cyangwa se bw'uyu muryango kandi ariyo yakabaye abahuza. Dukora ubwo buvugizi rero cyane cyane u Rwanda usanga ruri mu ba mbere bashyira mu bikorwa ibyemejwe n'amategeko yavuye muri uyu muryango. Ariko n'abandi iyo tubibakanguriye hari igihinduka. Duhari kugira ngo ibitagenda neza bigende neza kubera ubuvugizi dukora ndetse n'inshingano dufite zo gushyira amategeko gukora uko kureba uko bigenda mu bihugu ndetse no kwaduhagarariye abaturage birafasha cyane muri uyu muryango nk'abadepite. Inama mpuzamahanga ishingiye ku buhinzi bukoresha ikoranabuhanga yigira hamwe ibisubizo birambye mu kwihaza mu biribwa ndetse no gukoresha ibikoresho bigezweho mu buhinzi. Kanyamanzi Innocent, Televiziyo y'u Rwanda i Kigali. Tukomeze amakuru yacu tujye mu bigendanye n'umutekano w'abaturage bo mu karere ka Musanze ndetse n'abayobozi basabwe gukaza irondo ry'umwuga kugira ngo akigaragara ibyuho by'umutekano muke babashe kubikumira. Mugenzi wacu tuyishime Jean d'Office ari kumwe na Nigena Oscar baduteguriye inkuru ikurikira. Mu mirenge igize akarere ka Musanze yatangijwe imirondo ry'umwuga abaturage n'abayobozi bahuriza ku buryo ryagize akamaro. Babashije kubaka irondo ry'umwuga nk'uko mwaribonye muri iyi minsi ko twavuguruye irondo ry'umwuga tubasha kumapinga ahantu hose hari abajura bateraga kaci dushyiramo ingufu mu byerekeranye no gushaka amakuru. Irondo ry'umwuga ritarajyaho twaravunikaga kuko ntabwo twashoboraga kuba wagenda urumwe, ariko ubu ngubu ku irondo ry'umwuga rihari ni ukuvuga ngo umuturage ajya kugira ikibazo irondo ry'umwuga ryahageze. Mu mutekano twashyize imbaraga mu marondo ngira ngo umurenge wa Mukoro uzwiho mu murenge ugira ibihazi byinshi, ugira abajura, ugira abantu batera kaci. Ariko uyu munsi imirenge myiza yishimirwa ko ubujura nta buhihari bwacitse, abatera kaci ni muri Bugese nta bagihari. Mu nama mpuzabikorwa y'akarere ka Musanze yahurije hamwe inzego z'umutekano n'iz'akarere, umuyobozi ushinzwe guhuza ibikorwa bya polisi n'abaturage mu ntara y'Amajyaruguru Superintendent Alexis Ndayisenga yagaragaje ko hakiri icyuho mu kubungabunga umutekano. Yasobanuye ko ibyo bituma haba ibyaha biterwa n'ibiyobyabwenge, inzoga z'inkorano n'amakimbirane aganisha ku kwicana kw'abashakanye. Icyaha cy'ubwicanyi turagenda tubona bumwe mu bwicanyi bukorwa, twarabonye ibimenyetso bimwe na bimwe ko hamwe na hamwe hashobora kuva mu bwicanyi. Ibyo twakwiyemeza byose twabigabanya, byose birashoboka. Turasaba rero ko inzego zose ziri hano buri wese yumva ko ari uruhare rwe akamenya mbere na mbere ibyaha byiganje n'ababikora. Abayobozi b'inzego z'ibanze bavuga ko mu gihe irondo ry'umwuga rizaba ritangiye gukora neza ibyo byaha bizagabanyuka kurushaho ko ryavuguruye imikorere. Irondo ritaraza mu ziko za kaci zari nyinshi, reba nko ku muhanda w'amapave urahabona nta muntu wahanyuraga saa 12 hari ku kiraro cy'Iyawunde murahazi hari kuri ku kiraro cya Muhe, ariko nkeka ko mu myaka ibiri ishize ntarwo mu rukihaba. Irondo ni urufunguzo rw'umutekano 100%. Cyo ndagiramya nshingiye kuki mu by'ukuri bitanga umusaruro. Ikibazo aho kibera ni igihe wiraye kumva ko ufite irondo nturigenzure rikaza ku kazi ndetse nyuma y'amasaha rikajya kwiryama cyangwa se rikajya mu bindi ntirikore nk'uko bikwiriye. Irondo umuntu araryubaka kandi inzego z'umutekano nk'abantu babifitemo ubumenyi bakadufasha bakatugira inama nabo bakabatoza bakabaha amaexperiense y'uburyo inzego z'umutekano zitwara mu kazi. Kugeza ubu mu karere ka Musanze irondo ry'umwuga rikorera mu mirenge 6 gusa. Umuyobozi wa Nsengimana Claudier avuga ko bafite umuhigo wo kurishyira mu mirenge 15 yose ikagize. Turimo turaryongerera imbaraga haba mu kubaha amahugurwa akenewe, duharanira ko igera mu mirenge yose noneho kandi bagahabwa imbaraga byaba iby'ubujura byaba iby'urugomo binarangire ku buryo bufatika. Ibindi bigomba gushyirwamo imbaraga hazigwa icyuho cy'ibihungabanya umutekano ni ukuzuza ibibanza n'inyubako zigaragara nk'indiri z'amabandi, amakimbirane mu miryango aturuka mu buharike n'ibiyobyabwenge mu rubyiruko biganisha ku bwicanyi n'abana bata amashuri. Hari kandi imikino y'amahirwe irimo n'urusimbi ikenesha abayikina n'isuku igomba kwitabwaho ahantu hahurira abantu benshi. Tuyishime Jean d'Office mu karere ka Musanze. Twerekeje mu majyepfo y'u Rwanda aho muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye hari gusorezwa ihuriro ry'abagore ryari rimaze iminsi nese. Iri huriro ryari rigamije iki? Mugenzi wacu Promesse ariyo Promesse, iri huriro ryari rigamije iki?
turi muri kaminuza ishami rya Huye ahari gusozwa ihuriro ry'abagore ryateguwe n'itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Ni ihuriro rero bamazemo iminsi ine biga byinshi bitandukanye, hari n'ibyugarije umuryango muri rusange. Rero n'abagore baturutse hirya no hino mu gihugu bo muri iri torero n'ubundi, niyo mpamvu ngiye kwakira Veronique yaturutse mu mujyi wa Kigali. Reka tubwire ibindi by'umwihariko bize muri iri huriro. Tugwaye ikaze. Murakoze. Muri iri huriro uko babivuze nitwa Nyiramarero Veronique. Muri iri huriro twa dufite insanganyamatsiko ivuga ngo ngwino wige gutuza. Twabonye ko nka nyina w'umuntu umuryango mugari nyarwanda uramutegereje, kandi ntabwo yagira inshingano yakora adafite umutuzo muri we. Twabonye ko rero nyina w'umuntu afite inshingano ikomeye yo kurera abana, akabazamura bakazavamo abayobozi beza, bakazagira uruhare rukomeye muri sosiyete. Twabonye ko nyina w'umuntu afite inshingano ikomeye cyane mu kuzamura ubukungu bw'urugo, ubukungu bwa sosiyete, ubukungu bwa leta muri rusange. Twize icyigisho gikomeye cyane ku byerekeranye n'ubukungu, ko tugomba guteganyiriza izabukuru. Twabonye ko nta kure harengeranye, nta na hafi wahera uteganyiriza izabukuru. Twabonye ko abashaje bagomba kugira aho ngaho. Twabonye ko uwo munsi ari wo munsi wo kwemererwamo, twahitegira intangiriro, abakiri batuye nabo bagakora bateganyiriza ejo hazaza. Bityo rero twabonye ko tugomba gutanga n'impumuro nziza muri sosiyete nyarwanda, turangiza tubona ko turi ba peacemaker iwacu, ku bana, ku batware, muri sosiyete, aho dukorera n'igihugu muri rusange. Murakoze. Yego, si Veronique gusa turi kumwe, ahubwo turi kumwe na Dorothée nawe yavuye mu karere ka Kirehe. Reka tubwire ingamba utahanye zigiye gufasha umuryango wawe ndetse n'umuryango nyarwanda muri rusange. Murakoze. Nitwa Kamayirese Dorothée, naturutse mu karere ka Kirehe. Nk'uko abivuze, ingamba nkuye muri uyu mwiherero uvuga ku kugaruka bige gutuza, na twigiyemo ikintu gikomeye kijyanye n'ikoranabuhanga. Ntabwo nari nkizi ikoranabuhanga, nari ndizi mu bintu byiza budufasha. N'ubu uyu munsi turi mu ikoranabuhanga, n'ubu myaka turimo turi mu ikoranabuhanga. Ariko naje kubona uburyo baduhaye udupica tukwereka ukuntu ritwangiza, aho umugabo, abana ndetse n'umugore, buri wese aba ahugiye mu byo kuri telefone, buri wese acatinga ukwe, ndetse mukarya mucatinga, mugasoza nta uvuganye n'undi, mukajya kuryama umwe areba inyuma undi areba imbere, nta uvuganye n'undi, ahubwo buri wese yibereye kuri telefone. Ariko kandi baduha n'ingamba nziza numvise ngiye gukurikiza mu muryango wanjye, aho nafashe ingamba yuko mukwiye kugera mu rugo ugafata akantu kakagura nk'umugore nka mutima w'urugo, ukagatereka ahantu, ukababwira ngo tukigera mu muryango nta gahunda ya telefone, ahubwo tugomba kujyaho tugashyira telefone buri wese ku giti cye, hanyuma twarangiza tukaganira tugasabana. Kandi kugira ngo byayo ntibyaduhuzaga birangire, ni uko dushaka ikintu twahuriraho, yaba kwiga ijambo ry'Imana, yaba n'ibindi biganiro no gusabana n'Imana muri rusange. Imana ibahumurize. Ni ihuriro rero ryitabiriwe n'abagore barenga 800 hirya no hino mu gihugu. Rero ni ihuriro ryari rifite insanganyamatsiko igira iti "Wino wige utuze." Twagiye i Musanze rero, aho ikibazo cy'amazi yasenyera abaturage yaturukaga mu kibaya cya Mugogo akomeje gushakirwa umuti kugira ngo iki kibazo gikemuke. Ibyo rero bikaba byakozwe mu muganda wabaye uyu munsi. Mugenzi wacu Emmanuel yari ariyo. Emmanuel, byari byifashe bite? Muri rusange abaturiye iki kibaya bagaragaza ko iyo imvura iguye amazi aturuka mu misozi igikikije abageraho akabangiriza imyaka n'inzu. Mu rwego rwo kurushaho gukomeza guhangana n'iki kibazo, abaturage n'abayobozi batandukanye bakoze umuganda wo gusibura imigende iyobora aya mazi ngo atuzure agasandara mu mirima y'abaturage. Ni igikorwa cyashimwe cyane n'aba baturage. Aya mazi yazaga ari menshi cyane ku buryo abaturage bahingaga imyaka akagenda agasandagurika mu myaka, ku buryo wasanga imyaka yose yuzurana, umuturage kugira ngo abashe kubona umusaruro yashyize mu myaka akabasha kuwubura, agateza igihombo gikomeye cyane ku buryo biba byakubaga inzara. Turishimye cyane dushingiye imbaraga ubuyobozi bwaduhaye, kuko urabona ko aya mazi bahaye inzara yo kunyuramo. Urabona nk'imyaka iri hariya n'amakaroti, ubu hari ikintu cyagabanyutseho cyane ku buryo uratuba dufite icyerekezo yuko ahamwaga ayoboye. Twizeye ko mu gihe kiri imbere dushobora kweza dushingiye ko tubonye mutanze imbaraga zanyu. Iki kibazo cy'uyu mugenda cyatubangamiraga cyane cyane, ko twanavuye hano mu Gahanga ari ikibazo cy'amazi, none ubu tukaba dutuye ahantu heza. Amazi garazaga gamwe gagaturukiye mu misozi, agandi gagaturukiye ruguru ku ishyamba, gagahurira hano mu Gahanga anarwo gatwimuye. Iki kibazo cyari kitubangamiye cyane, kuko iyo amazi ageze hano abari bafite imyaka nta kintu basarura, kandi iyo yegereye amago ugasanga nyine ni ikibazo cyo kugenda
bega kuba muyadukijije ni ikintu kitunejeje cyane gusumba ibindi. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Mugabo wa Gahunde Maurice avuga ko mu gihe hitegurwa imvura y'umuhindi igiye kuza ko ari ngombwa cyane kwita kuri iki kibaya ngo kitazangiriza abaturage. Ubwo rero byari ngombwa ko ibikorwa tubikora imvura itaratubana nyinshi kugira ngo uyu muhindo uzasange twiteguye n'ibikorwa byatangiye by'ubuhinzi byo kwitegura igihembwe cya 2025 a aya mazi atazatwangiriza. Muri rusange rero twishimiye ko umuganda witabiriwe cyane amashuri ari hano inesi kavem ndetse na MTN twabanye muri uyu muganda amazi noneho aha murongo, ariko tunasaba abaturage ko bakomeza kujya bazigura mu buryo buhoraho kugira ngo adakomeza kwangiriza ibikorwa byabo. Ikibaya cya Mugogo ubusanzwe gitunganywa ku buryo buhoraho n'inkeragutabara kikaba cyeramo cyane cyane ibirayi, ibigori n'imboga. Gifite hegitari zisaga 70, bikaba biteganyijwe ko imirimo yo kugitunganya izatwara amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 100. Uwimana Emmanuel mu karere ka Musanze. Mu karere ka Gasabo rero naho habaye umuganda, ariko ni mu gihugu hose, ariko ahangaha ho hakaba hagiyeho n'abashyitsi baturutse mu gihugu cya Nigeria kwifatanya n'abaturage bahije abanaho bita mu makawa guca site z'imiturire n'imihanda kugira ngo batuye muri ako gace bose bazajye bazature begereye imihanda. Site rero yakaswemo ni yakabiye kabiri, kakaswemo ibibanza bigera kuri ikaswemo ibibanza bigera kuri 3,285. Abatuye rero bakavuga ko iki gikorwa remezo ari igikorwa remezo bishimira. Iterambere rya mbere kuba nta muhanda twari dufite byari bigoye kuba umuntu yagera mu rugo waba ufite imodoka cyangwa se usuye n'abavandimwe ugasanga bari guca mu mirima ukabona mbese nago ari ibintu bifite isuku. Ariko ubu ngubu natwe kuba tubona harimo umuhanda ndetse naho dutuye byatumye hagira agaciro. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo hari byinshi twageraho, ukaba ushaka kuba wahacururiza ukawushyiraho akabutike ukaba ushaka kubona abakiriya, ako mbere wabonaga nta gahunda hafite, hari intoki, hari ibihuru. Ibyo byose numva ari ibintu byadufasha, kandi ntekereza ko n'abashoramari bashobora kubashyira n'amashuri hafi yacu, mbese hakaba ahantu ubona hakorewe n'ibikorwa byiza kandi bidufasha. Nta kindi kintu nagombaga gushyiramo uretse kuba nahinga mu rutoki nk'uko ubibona, kubera ko ntabwo nari kuhatura, sinari guhabwa icyangombwa cyo kubaka. Urabona ko nuko ubona umuriro biragoye, nta muriro uhari, ikindi n'amazi. Icyo gihe rero yubona ibyo byose na fiscal plan na gahunda ihari ya leta ngo bavuge ngo bagiye kwanyuza gushira ibikorwa remezo byoroheye abaturage, uravuga ati se nahaturane kandi nabona n'icyangombwa. Mu mbogamizi zihari harimo icyambere no kubona icyangombwa cyo kuba umuntu yakubaka no kugira ngo utekereze ko hazaboneka ibikorwa remezo. Urumva iyo umuntu agiye gutura ahantu abavuga ngo ese ahantu hazaza imihanda, hazaza amazi, hazaza amashanyarazi, ngira ngo urabona ko amapoto arimo n'ukwiyaranja abantu bafatira ku bandi. Ariko iyo haje gahunda ya fiscal plan tuba twumva ko leta yahatekereje kandi ko ibi bikorwa remezo byose bigomba kwegerezwa abaturage mu buryo bworoshye. Tukumva rero ni igisubizo abantu benshi twari dutegereje. Tuganiye ku musozo rero w'amakuru yacu, mbashimire mwese twabanye muri ano makuru. Nari barabantu cyo rero mbifuriza gukomeza kugira weekend nziza, ubwo indi gahunda ni ku isaha saa 12 ibihe byiza.